Yes, reka ngusuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri ISIMBI TV. Nizere yuko ahuri ku isi mu bice bitandukanye umeze neza kandi uri amahoro. Nkuko bisanzwe amakuru n'ibiganiro bibara kagaruka iyo nyagasani yaduhaye ubuzima. Nkubwira wowe uri muri hotel yawe bitameze neza, nkubwira ngo komera ihangane. Ku isi niko bigenda, bamwe baba bishimye abandi barira. Nuko hanyuma mwabonye inkuru ya Celeste w'ikarangazi mu burasirazuba avuga ikibazo cy'ubuzima bwe, ibyo yanyuzemo, ibyago yagize, ibyamubayeho ku buzima, akaza kuvunika byatumye amara igihe kirekire aryamye. Icyo gihe yasabaga igare, yasabaga inkunga yo kwivuza, yasabaga ibintu byinshi bitandukanye, ariko by'umwihariko ikintu gikomeye yabasabaga kwari kumufasha kugura igare. Nyagasani yarabikoze biciye muri mwebwe muri kureba ikiganiro, ababiciye no mu bavandimwe be n'inshuti batumye duhura nawe tukamenya ikibazo afite, ikibazo yarafite icyo gihe, nyako ikibazo ubu ngubu afite uyu munsi gitandukanye n'icyo yarafite icyo gihe. Uyu munsi yabashije kuza i Kigali kwakira cya gikoresho mwamuguriye, cyasohotse muri majerwa ubu ngubu. Nguyu Celeste muramubona, ni umusirimu. Ndashaka ko Robert yerekana hereye ku nkweto babone ko Celeste n'abajya yambara urukweto akaberwa. No mu bibazo buryo umuntu ashyiramo agakweto gasa neza, ibibazo akabishyira ku ruhande, siko bimeze Celeste rwose pe. Rwose ni ubwa mbere igihe nkubonye wambaye agakweto n'agatise keza, urabona ko usa neza. Ubundi nagusanga uryamye mu buriri iyo za muri Nyagatare, ariko ubu ngubu wageze i Kigali. Nibura no mu mutwe bituma wumva muri wowe utihebye, kumva sabye ndakomeye cyane ubu ngubu rwose. Kandi mfite ibyishimo cyane, urabona ko nasa neza rwose, urabona ko umubiri utangiye kugaruka. Cyane buriya nkubwiye ndakundaza kukubwira ukuntu byagenze. Uraza kumbwira uko byagenze? Hari ibanga. Donc twagiye dukorana ibiganiro aryamye, yabaga mu buriri, murabyuka bwa mbere tumusura, yari mu gitanda tumuganiriza, yari mu gitanda byasabye ko tukijyana hanze kugira ngo ahantu yari aryamye tubone urumuri. Ahantu nyine yari ari ntago hari urumuri ruhagije, ntimwari kubasha kubona isura ye neza, bamwe bari kumwibagirwa kubera yuko nyine atagaragaraga. Bwa kabiri nabwo tumusanga mu bitaro, nabwo yari amazemo igihe, ariko nyagasani yarabikoze aza kuvamo. Ubu rero Celeste yicaye muri rya gare nyagasani yamuhaye. Cyane rwose, nizere ko buri wese ari kurireba. Ni igare risobanutse, ni igare rimeze nka moto, ni nk'akamodoka. Ni akamodoka gatoya. Nazo nagiraga byo kuvuga kujya kwa muganga, ndakeka ko ikibazo cyo za modoka na moto za buri munsi ukodesha. Nkodesha rimwe nzibura, ubundi bampenda, ubundi baguterura. Nawe ngwino wambwira agasentire babone ko ushobora kugenda afite sekirite. Nawe nawe ndabona yasinziriye abananiwe, niwe ukunze kuba ari kumwe. Mwambike sentire abone ko yaba afite umutekano aramutse yitwaye mu muhanda. Hagati aho ngaho rero Celeste, tubwire byagenze gute, byagenze gute, wageze Kigali ryari? Kamanze nambare sentire. Kamanze nambare sentire, ugira umutekano. Nizere ko atagukanyaza ariko. Ntakibazo rwose. Gutyo ni sawa. Muri make mfite ibyishimo, ntewe ishema manamwe. Ni ukuri ndanezerewe cyane. Murabona ko igare naribonye, ariko hari iki kibura. Reka duhere ku igare, kuko niryo tuza kugusura. Nicyo kintu cyonyine gikomeye wambwira guti nyagasana mfashije nkabona igare, nubwo ibindi byarorera. Reka duhere ku igare. Save rwose nawe urangira ngo uraribona ukuntu rimeze pe. Ni igare risobanutse, igare rya cana amatara turebe. Iyi controller iri mu kaboko kabi ku buryo ntabona. Bizasaba ko tuyimura ikajya ku ruhande hano muri uru ruhande. Ubwo amatara yakira hehe? Nabonye rero Robert uritwara. Dore iyi ngiyi aha ni left side. Aha ngaha aka ni left side, ni ukuvuga ngo ni speed, kongera speed controller, reducing speed, increasing speed. Iyi ngiyi niho kinyoteri, iki ngiki, iyi ni light indicator, iyi ngiyi ni left indicator. Iyi ngiyi ni ukuvuga ngo uri mu muhanda umuntu aba areba neza ahantu ugiye.
umuntu akakivanamo cyangwa se ugashyiramo ka telekote oya ni hano nari ya nahe noneho rero iri ni honi iri ni honi ariko harimo agahoni kabi reka agahoni yewe yewe akaga tuzagahindura tu reka twumve aya ntacyo bitwaye aya ni amatara maremare urabona ko iyi noneho ni nka vora ni ukuyobora iyi ni akaba kita joystick niko kafasha kuba wari kontorora kontorora usubiza imbere ujya imbere mana yakoze ibikomeye kabisa mana yakoze ibikomeye rizimye ritotaza gukoraho ryazimye nzimiriza hano iyi ntuze rizasaba ko tuyihindura ikajya kuri iriya sayidi kujya kubera yuko ariko kuboko gufite imbaraga rwabaye urugendo rurerure ndibuka ko twaje kugusura umwaka ushize tugaragaza iki kibazo wari ufite nyine ukeneye igare wari ukeneye igare gusa ariko nawe wabonye ubuzima urimo byarenze igare reka duhere ku igare byaratinze cyane kubera iki byaratinze cyane byageze amafaranga wari wayabonye narishyuye umuzigo wahagurutse ku itariki zirindwi z'ukwa mbere deja kandi biturutse muri china muri china urumva byagombaga gutwara iminsi 40 ariko haza kubamo ikibazo bigeze muri singapore biba ngombwa ko ubwato buhindura shede niyo mpamvu byatinze cyane kuba byahagera mu rwanda ariko uyu munsi mu kwa gatatu itariki 20 kuri 26 z'ukwa gatatu niyo prediction berekanaga ko ryagera mu rwanda no ryajya tanzania niyo tariki ryagereyeyo koko nyuma ko ubwato buhinduye shede doko 26 z'ukwa gatatu cyangwa z'ukwa kabiri z'ukwa gatatu no z'ukwa kabiri z'ukwa kabiri yego hanyuma baripakira muri kontineri barizana ikigali noneho bigeze muri majerwa naho bisa naho bitinzeho gatoya kubera nagombaga kuza kubisobanurira ikigali nkasobanura imikorere yaryo ejo nibwo twarisobanuye arabyerekana ntabwo ari ibyo gusa kubera icyaro dutuyemo hari n'imirasire n'umurasire na bogisi izajya iri cajinga twajyaga tugira ikibazo cy'umuriro nijoro wenda ngize nk'ikibazo hari sisiteme irimo ku buryo ushyiramo ukaba wacana n'andi matara mu gihe utari gucajinga kuko nabonye ari icyaro wambwa n'ahantu ntabwo amashanyarazi arahagera ntabwo arahagera ariko Nyagatare nayo nigire igire mu cyaro naho hagera amashanyarazi aya buriya gavumenti irimo hanyuma rero icyo gihe wari wasabye igare urisaba wasabaga wavuga ko rizatwara amafaranga angahe natekerezaga ko ryari wenda gutwara nka miliyoni wenda nk'ebyiri na 800 ariko hanyuma ryatwaye angahe rero amaze kubamo ikibazo cyinshi kiremereye byagenze habayemo imisoro ariko bavuze ko nkeka leta yaravuze ko insimburangingo n'utugare nk'utungutu tutishyura umusoro byakugendekeye gute ntabwo wabisobanuye niki cyabaye ni ukuvuga hari umusoro bita kitusi ubu ngubu buri wese agomba kuba yawutanga ibintu biri egizonere byose uwo musoro wa kitusi barawutanga hari umusoro mutoya batanga ariko ntuha ntitugereranyije n'ibindi kuko bagusonera teveya duruwa dantere ibintu nk'ibyo ngibyo ariko bayidawe undi ni 5% noneho na sitoke ariko ibyo byose byararangiye kubera inshuti zanjye n'abanyarwanda bose muri rusange none se ko byabaye ngombwa ko uza i kigali ntabwo wari kohereza nka peti furere akaza kurireba na mama na bonye yaje donc bakazana bombi cyangwa nawe ashaka kugira ngo wonge ubone oya ntabwo ari cyo kibazo niba uruhindure miriye kuko byabaye ngombwa ko muri majerwa ntabwo bari babisobanukiwe n'umudekarara ntabwo yari azi imikorere yaryo byari ngombwa ko nza i kigali kugira ngo isobanure uburyo bikora ntabwo ari ibintu bya bizinesi
kuko yari business deja urumva igomba gusora imisoro yose ariko n'inyunganira ngingo niyo mpamvu bagombaga kuyegusonera hanyuma donc ntago bari kuri guha ntago bari kuri tanga atari wowe wiyiziye impamvu naje nuko mudekara ntabyarazi na petit frère ntabyarazi ariko ngiye nakoze tide yaryo bakoherereje ntuze mbere banyoherereje ka bukuretse mbere kari akataloge ndaryiga urabanza ryiga umenya ukuntu rikora nukuvuga ngo buri kintu cyose ubu ngubu urakizi kuri rigaruka ukuntu rikora sibye no controller niyo mbona harimo ikibazo ariko buraya nabaza n'umu supplier kansobanura n'ubundi ashaka kugufasha akakwereka niba hari uburyo wa kuko ndazi neza ko gahindura side zose hanyuma rero Celestin igare ryakugezeho hari abanyarwanda bariguze harabagufashije kugira ngo bigerweho ndashaka kubabwire amarangamutima ufite none ahangaha waritegereje igihe kirekire ubushize tuza kugusura mu bitaro tuje kureba ukuntu byakugendekeye n'ibyari bisigaye n'ukuntu warumewe mu bitaro watubwiye ko hari icyo wumva uzavuga umunsi ryahageze uti wiriramutse rije ariko ndabyizeye ariko nabonaga nabwo icyizere ari gikeye save nkubwije ukuri ntabwo nabona ukuntu mbisobanura pe isayidi zose zari zuzuye bedsowers ariko sabe imana yo mu ijoro ibireba ubu ndakubwiza ukuri bedsowers zaragiye hari ibanga ryabayeho n'ibanga ni irihe rero bedsowers n'abatabizi ugomba kubibasobanura mbo ni ibisebe biterwa no kuryama igihe kirekire sabe nagize umugisha hari umupapa wo mu Bufaransa ni yitwa papa Elive ni kuba akunda kumwita niryo zina kuba akunda kumwita yanyitayeho yaba ku mirire yaba advices zishobora kumfasha uburyo mbese bedsowers zabaye ibyangombwa ko zigenda ibyo nagombaga kurya deja akohereza amafaranga ku kwezi akavuga ati okay uramo ibintu byagufasha ariko n'umupapa mwiza kandi nawe afite umwana ufite ikibazo cy'intuza ikibazo nk'iki cyanjye ariko we kirenzeho gato ku cyanjye we ko ni ventrelle noza pomo akoresha intuza ipombo yabashe guhumeka ariko aravuga ati we yagomba kumufasha n'umunyarwanda nawe aragufasha yaramfasha nubwo ngo buri kwezi abagomba kumenya ngo Celestin buri kwezi Celestin abaye hati akagira ikintu akora ariko abanyarwanda bagira umutima nawe urashaka gusobanura kabisa ni ukuri pe hari n'abandi ubwo ni nk'irihe banga yaguhaye se rituma bigenda ibyo bisebe bigashira burundu ubu ngubu ukaba ubasha kwicara kuva nagera hano muri uru rugo kwa Nasa niyo bagucumbikiye mwariganye mwiganye muri twiganye elevo elevo hajya wize muri apade apred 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 indera ariko rwose ubona nta kibazo ibanga rya iyo yagiye ambwira ni uburyo bw'imirire cyane cyane uburyo bw'imirire noneho uzi ikindi gitangaje oya ni uko ngiye no kujya kwivuza reka rwose icyizere icyizere cyo kujya kwivuza kiri kugenda kiragenda cyegereza cyane rwose wenda abonye uburyo nari narihebyemo wari warihebye numvaga ko bitashobokamo ariko ubu ngubu urabona ko umeze neza ariko urabona ko Imana isubiza igihe cyane ushize mbasura we na mama twawe wawe twakoranye ikiganiro ararira yego yihebye ari nawe wihebye umuntu abonye ukomeye ni wa murumuna wawe Noe ko mba ntacyo ababonye hari n'undi muntu wigeze kunyandikira nsaba kontakite zawe hari ibintu yakoherereje byakugezeho birimo ibiryamirwa aha speciose ntabwo muzi yitwa speciose byangezeho rwose yavuze ati yabonye matora nari mfite uburyo yari imeze aravuga ati uyu mwana akamusasire neza aryame neza ndyama neza nivuga ngo yakoherereje icyo ni ibiki yakoherereje icyo gihe harimo matresi harimo bed cover na bed sheets
murumva yuko ntabwo ari abangabo bombi gusa ari umu papa wa mu Faransa cyangwa se specioza wa wagize ibyo yoherereza Celeste kugira ngo matera yohereje n'itandukanye n'izi matera dusanzwe tuzi kugira ngo ntabwo nibuka iyo yohereje ariwe gusa yanyeretse akariste k'ibintu yakoreje mbona harimo ibisa naho bigenewe umuntu uryamye igihe kirekire hanyuma rero mu bitaro bya Nyagatare wavuye ikibazo warufite cyarakemutse kutagumye mu bitaro hanyuma bagusezerera wagiye mu rugo hakurikiye hiki donc urambwira urugendo rwose ko cyo gihe kuva icyo gihe ibitaro byakomeje kumfasha imba hafi ariko noneho kwera ko nari ndi gukoresha kine physiotherapy na yabari ingenzi ariko tuza kugira ikibazo cya COVID-19 uko iri ku isi yageze no mu bitaro bya Nyagatare biba ngombwa ko najya gukomeza kuvurirwa mu rugo wahavuye ariko nizere ko donc wahavuye wumva umeze neza nahavuye byoroshye ndagenda njya kwitaho mu rugo no papa arrive amba hafi n'abandi bagiye bafatanya nawe kuko ntago aribo bangira inama wenyine hari n'abandi bagiye bangira inama nyinshi zitandukanye none se Celeste ubu ngubu donc gutyo wicaye urumva ufite umutekano urumva amazi igihe kirekire nticara ariko uyu munsi nicaye by the way wari umaze igihe kingana cyo uticara Celeste ukaba wicaye kubera abantu bakurikira Isimbi TV ntabwo nabyibuka ariko cyari kirekire umuzanira akamushwari duhanagure igihe kirekire nticara niyo mpamvu ubona uri kugenda nzanira uri kuzana ariko by the way biragira birangire birarangira ubwo ni ukuvuga ngo rero bimeze gute wari umaze kuva cyagiye warya wabashaka kweguka gatoya tuza mu bitaro cyagiye tuza kukureba aya ntago nabashaka kweguka ntago wabashaka kweguka ariko iri gare ni specifique ku buryo nshobora kuba nahindura dogere runaka ku buryo nta kibazo nagira donc ushobora gusubira inyuma cyangwa se ukazamuka ubwo urumva ko icyo gihe biramfasha kujya kuri revo numva ntekanyeho ari no mu muhanda aka kagare wagenda donc ukabona nta kibazo nagenda okay ya mihanda se iwanyu nabwo ariko nabonye ifite igipine kinini kabisa kuko urabona mfite amapine manini naramanje nditonda ndareba okay ubu rero hakurikiyeho kujya kuvurirwa mu Buhinde nk'uko wari wabitekereje nabwo wabitekereje nyuma tumaze nabitekereje nyuma abantu bangira inama ariko nari mfite transfer doctor inyemera kujya kubagwa oya imara ukwezi kumwe ubwo ni ukuvuga deja ushobora kuzaka indi wenda muri uku kwa gatanu nashatse passport nubwo batari bayimpa ariko naradekaraye byose ndabyuzuza ku buryo imana imfashe bikagenda neza najya kwivuza bakohereje mu bihe bitaro rero transfer ufite yakohereje mu bihe bitaro niba ubyibuka bagusabye iki hari iki harabura iki kuko hari icyizere cy'uko Celeste nubwo mwana yicaye mu igare rimwe tuzakorana na kiganira ahagaze ameze neza abwira ati mwarakoze sabe bansabye banyereje mu bitaro bya spinal clinic muri mu Buhinde banshura miliyoni zigera muri 14 nizo zasabwaga wenda ntabwo nzi update ariko noneho ni ukuvuga byari zari miliyoni 14 baguciye icyo gihe banshuye miliyoni 14 ubungubu ahari hari umumama w'umufaransa ntigeze nkubwira batumye icyizere kizamuka kuko yanyeremereye 5,000 dola hari umumama wo mu Bufaransa wakwemereye $5,000 by'amadolari yari yaguhaye ntago ari yayampa ariko hari icyizere kinini kuko hari na ninuza n'agakampani se n'agakozi nanone kansabira ubufasha kavamo sisa arazinyoherereza ambwira ko azaza mu Rwanda aje kundeba none akanayazana yangira inama buri kimwe cyose umunsi ku munsi turavugana ubwo muri rusange ufite amafaranga angana gute rero
urumva bagusabye miliyoni 14 hari ubuvugizi twagukoreye kugira ngo haboneke igare haboneke amafaranga y'imiti n'ibindi byose wagiye ukenera ubu ngubu Celestin afite angahe kugira ngo twumve abura n'umwenda abanyarwanda bongere bisakasaga estimation ni a peu près 9 millions nukuvuga ngo miliyoni 9 nibura Celestin azifite zo kujya kwa muganga yego mana ishimwe ubwo rero umva ni ibintu bikomeye cyane kuba hari miliyoni 9 by'umwihariko ni intangiriro nziza twaheraho hari miliyoni 9 n'irigare ryavuyemo ni ibintu byo gushimira Imana cyane pe cyane iyo ntabwo uzi ukuntu nabivuga miliyoni harabura nka miliyoni 5 harabura nka miliyoni 5 nka miliyoni 5 yego miliyoni 5 ho murazi zaboneka cyane rwose numvise kizere kizamutse umuma makimara kumba hafi akambwira ko abantu baguhamagara ujye ubashimira ndabashimira cyane ibyo ubashimira buri munyarwanda abantu ntazi ukuntu navuga umutima wabo n'abantu bafite ntabwo uzi ukuntu nabivuga kubera yuko nyine bagenda bahindura abantu ubuzima nkawe n'abandi batandukanye cyane yego rwose ndabashimira cyane kuko batumye ngira ikizere cyo kongera kubaho iki ni ikizere kindi cy'ubuzima bushya nge ntangiye umurabe zakunda yego aha hanyuma hari umuntu agomba kukoherereza amadolari ibihumbi 200 rengaho gato ya muri Amerika yarayohereje ubushize byananiranye ni byakunze ko tuyakuza ya ni Felix yarayohereje bereje 2400 wow yakomeje gukora fundraising kuri yo byageze mu 2400 by'amadolari hari undi nanone witwa Nicole nawe yohereza andi 600 300 gutyo umba miliyoni 5 zisigaye ni nkeya Celestin akajya mu Buhinde uko bizagenda kose bizashoboka cyane cyane tugana ku musozo iri gaye subundi ko watubwiye ngo byarahenze kuri pakira abantu babonye ryicayemo yego hari n'aka box kari hano inyuma byari biro bingahe byose hamwe byayifite biro 499 biro 499 no kuvuga rifite ama battery iyo yuzuye rishobora kugenda ibirometero 180 ryuzuye battery ibaye full charged rigenda ibirometero 180 kugira ngo nyine richarging metro 180 okay umunsi wose wabo wajya aho ushaka aho wagiye ntirya kuzimiraho mu nzira kubera battery wari cagenze ryuzuye nago ryapfa kuzima aha hanyuma donc ntuze yarakusanyijwe umaze kugera muri 900 harabura miliyoni 5 mbere yuko ngira icyo nsaba Celestin ngababwire reka nshimire abantu barebye ikiganiro cya Celestin bagakorwa ku mutima bakagira icyo bamufasha kugira ngo ubuzima bwe buhinduke umeza kongera kubinginga cyane nanone ngo umuntu ufite icyo yasaguye kubyo nyagasani yamuhaye afashe Celestin miliyoni 5 zisigaye kugira ngo ajye mu Buhinde ziboneke kuko zitabonetse miliyoni 9 nazo yagenda aryaho gake zikazashira tukazabona na nyuma igihe runaka atubwira indi nkuru itandukanye niyo yari kuzatubwira nowe mugarura ka gatambaro zongeye tumuhanagure donc byari kuzaba bibi cyane iyi gare ritaboneka iyo haboneka make byari kuba bibi cyane nizo miliyoni 9 kuba zarabonetse ni byiza cyane ariko iyo tugize marchance sibyo ko giye ntabiteganya tugize amahirwe make yo kutabona izo miliyoni 5 izi miliyoni 9 yagenda ryaho make akagenda subira inyuma yaba byiza tumwongereye kandi birashoboka cyane yego birashoboka cyane ko miliyoni 5 zaboneka Celestin akazamagara ngira ati amafaranga yabonetse duhurira Kanombe mu Nsezere aha yego rwose birashoboka cyane birashoboka Celestin uyu ni umwanya rero ubonye wo kubwira abantu benshi barimo barakureba icyo wumva kiri ku mutima wababwira mbere yo gusubira inyagatare yego nasa mbere na mbere ndashimira abavandimwe bambaye hafi urabona uyu ni umuryango wanjye bose baje turaza kwerekana ifoto baguherekeje bayibona yego nibo tubana kenshi banyitaho abona uriya murumunange afite umugore ariko aravuga ati sigara ku rugo kanje kwita kuri murumuna wanjye umugore wagasigara ku rugo umugore agasigara amwita nawe ngwino hano ariko bakubona bakuri telefone bakubone neza
uyu Noel niwe wita kuri Celeste umunsi ku munsi kumuterura kumukarabya bya bindi byose muzu umuntu akenera ku Celeste mu minsi yashize yabagaho nk'umubebe ariko ubu ngurana ko bigenda bikemuka bigenda bikemuka Noel afite urugo wenda maraza kubona umugore we ariko Noel uri umuntu w'umugabo urakoze cyane kwita kuri mukuru na madam we naze hano na madam we naze ngino tebuka mama nawe ngwino mama wa Celeste ngwino nawe ngwino bakubone no yakoze akazi gakomeye cyane kandi ntuzigere na rimwe banzuze mama banzuze bakubone ubushize twakoze ikiganiro uri murarira uvuga uti rwose gihari ya ku ruhande ya garara ku ruhande nushaka ubwe nushaka muri ruhande ariko nibura dufite igare genda hari inyuma nawe madam hafi n'umugabo ari kumufata gutya ku rutugu kugira ngo sabe aba rero niba tubana umunsi ku munsi aba ngaba hari na mushiki wa Celeste nuko ari hanze ari kumwe n'umubebe mushiki wanjye dore nawe nguriya ari kumwe n'umubebe hanze amadosiye byanshanze ndamuhamagara ati nyaboneka ngira kuri ministeri umbarize gutya na gutya akanyaruka atazu yaje ngwino bakubone numva umuryango yigize ibibazo ntube hamwe n'ugize ikibazo acike intege ngwino bakubone n'ugize ikibazo aki n'umutware we birumvikana iyo hamagaye umwe uhamagaye bonye dore hari n'umutware we muramu wanje nawe igende inyuma y'igare yigire inyuma genda mugende inyuma y'igare bababone ubone ko mwakoreye Celeste ibintu bikomeye cyane hari na mukuru wanje hari ya di nawe naze komeza hirya komeza hirya mukecuru mwigire hirya yigire mama urabona ko ari ibintu bishimishije cyane Celeste bamuherekeje abangaba batuye za Bugesera we n'umugore hanyuma mama we atuye Karangazi twagiyeyo mama wa Celeste hanyuma aho ngaho ni Abanyakigali iriya couple mubona Kicukiro hano i Kigali ariko nyine baba baje abangaba nabo batuye Karangazi baturanyijwe na ba Celeste hariya Karangazi yego kuko hariya kuri kamwe kugira ngo babone ukuntu bamufasha urumva yuko bemeye buri wese ata imirimo arimo aba Bugesera baraza Karangazi baraza batireka tumuherekeze tujye kwakira ririya gare kuko izi nizo ngingo Celeste za ngingo zidakora neza za Celeste ngizi donc abanyarwanda barazimuhaye kugira ngo nibura zimwungane zunganire za ngingo kandi murabona ko ari ibintu bishimishije Celeste arimo ashimira aba bantu washimiraga batagaragara eba rwose dore ngaba mama murumuna wanjye mukuru wanjye hari n'abandi badahari aba nibo babonetse hari n'uri mu nzira arimo araza niwe uri guhamagara niwe uri guhamagara rekana wera muyobore kumuyobora noya ariko nyine bamba hafi uko bishoboka nagiye mbona hari ukuntu umuntu apfa bitewe ukagira iki kibazo umuryango ukaguterera upfa bihera mu mutwe iyo ugeze iyo umuryango rero utagutereranye nabyo ntago bigenda neza bakubaye hafi kabisa ibintu bakoze ni ibintu bikomeye cyane reka nshimire madamu wa Noel nshimire mushiki wawe n'umugabo we nshimire na mukuru wawe ndetse na mama usubira aho mwari mwicaye mwe mwiruhukira n'ubundi dusoje ikiganiro Celeste arimo abashimira ndavuga nti muze bababone indi miryango y'umuntu ikibazo bamuvaho hari abandi mfite inshuti zanjye miliyoni na nasa abantu bakurikiza IZIMBI TV barashaka kukubona nibaze rwose hano turi ni kwa Nasa wiganya na ntuze na Celeste Miliyoni jangu Miliyoni ntakivuga ikinyarwanda Celeste wari mushimira abantu abo ngabo Nasa Miliyoni ni abantu bambaye hafi cyane muri iki kibazo Nasa umunsi ku munsi yagakurikirana no kuba yabacumbikiye nabyo ni ibintu bikomeye cyane ubona icumbikiye ari n'ibyoroha ntabwo byoroha kabisa Celeste reka rero tugane ku musozo ngwino Miliyoni ngwino Nasa ngwino ngwino barashaka kukubona ngwino kubitamo ingofero warekuyemo bahita bakubona uyu ni wa mukobwa w'icyuki witwa Miliyoni
Genda inyuma gato yakubone inyuma ari kuri imbere cyane. Neriane ni waduje na Celeste. Neriane ni umuntu ngiye bwanje ku giti cyanjye. Naragushimiye Neriane, uri imfura cyane kandi uzakomereza, ntuzafashe Celeste gusa n'abandi ajyana babona udufoto twawe bakabona wishimye utambuke nta kibazo. Meriane yafashije mu buryo bukomeye cyane, nkanjye sinari nzi yuko wageze i Kigali. Ni Meriane wampamagaye, mwiriwe. Ni Meriane wampamagaye. Urumva yuko ibintu donc yakoze ni ibintu bikomeye cyane, bikomeye cyane. Meriane, nashaka ko tugushimira gusa. Wabonye ibintu Celeste yakorewe, wenda nifuza ko wagira akantu gato uvuga Meriane. Kuri njye byandenze, tujya kumureba yari ameze nabi cyane. Ntabwo natekerezaga ko byagera aho bigeze ubu ngubu. Nabaye boga, yabyibushye ahubwo bidatinze turaje tuzimu. Afite ipupu, yazanye ipupu, urabona ko n'ibyana byagwamo. Njyewe ndashima Imana cyane, nshimira n'abantu bamuteye inkunga. Akanya akaba yicaye muri iri gare avuga ngo iburyo ibumoso rigahita ribikora, agira atya akubitamo ikinyotero ati ndagana aha, n'imodoka zikava mu nzira. Ikintu gishimishije ukurikije ukuntu twamugezeho ameze n'aho ageze ubu ngubu n'ibindi bisigaye, ndo bafite icyizere gikomeye ko bigiye gucamo. Mwarakoze cyane, nk'uko Imana w'umugisha. Meriane, urakoze cyane. Yego, yitwa Meriane Unesha, ni umuhanzi nyarwanda musanzwe mumubona hano mu biganiro nawe twagiye dukorana nawe. Ni umukobwa mwiza cyane kandi w'umunyamutima. Celeste, reka nshimire abantu bagufashije, by'umwihariko nshimire umuryango wawe, nawe ngushimire kutacitse intege. Hari umuntu urwara nawe urimo uramufasha ugacika intege, kubera yuko nawe abacitse intege cika intege muri buri kantu. Ariko wenda gushimira ko nibura donc gerageza no gukomeza abagukomeza. Cyane ariko sinarangiza ntashimiye Abanyarwanda cyane cyane bambaye hafi yabo mu gihugu: Denmark, Australia, USA, Canada. Nabashimiye muri rusange, no mu bindi bihugu harimo Norvège. Ni yaritanze cyane n'umuryango w'urukundo. Umuryango w'urukundo pe. Ariko barakoze cyane. Imana ishimwe. Celeste, wakoze cyane rero kutubwira ko wageze i Kigali, tukaba tunabonye iri gare. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu by'agaciro kuba Nyagasani abikoze. Ntabwo ari twebwe, ni Imana. Yego.